tugomba kugira intangiriro bishya muri ibyo byose twabonye, tugomba kugira intangiriro bishya. Icyo rero cyamuciye nanjye umusinani agomba kugira intangiriro bishya. Nta mpamvu yo kwiranga kubikoza, nta mpamvu yo kwiheba. Yesu yarabishije kandi iminsi yacu yo kujijwa Imana yarayirengeje. Imana yashaka kurwanya ihohoterwa rikorerwa mu muryango, urukundo rukomereza, ihohoterwa mu muryango wose umurimo. Twongeye kuvuga kwihangana, kubabarira byose, kwibwira byose. Twakomeje tukanagaruka kuvuga ngo ndetse umubwiriza wa nimugoroba yasobanurira iminsi yose Imana yagendaga intambe nkayinukira ku minsi n'abatatu kandi ngo yari iminsi n'abatatu imyaka 365. Ni ukuvuga ngo imyaka 65 yose yari afatanyije minsi ariko Imana ikayimugisha asoza neza bari mu migambi y'ijuru bataramamaza. Twakomeje twiga uburyo ki dushobora kugerageza tukatugirira ibanga tukagerageza mu buryo bwa bucece kandi ko byanditswe byarabinyurwamo ariko mukabera twigisha tukagerageza tukemeza icyiza Imana yacu yakwishimira. Twakomeje tubona ihohoterwa rishingiye ku mubiri rimwe ryiganje mu matematike, rimwe ushobora kugira kwicara umugore wawe cyangwa umugabo wawe kijambo cyangwa umwana wawe kijambo cyakize kidasaba kwifusha. Ibyo nabyo ntabizi ko ari wowe umuntu akagukorera ikintu kibi utabona ikimenyetso cy'uko umuntu yakoreye ikintu kibi, bakabona umwana n'umurava umwana wawe ariko nyamara yarakwishyura. Ihohoterwa rishingiye ku mutungo twabonye naryo ko ari ihohoterwa rikomeye, aho buri wese ashaka kugira ibye, buri wese ashaka gufata ijambo. Ndetse twakomeje tureba ihohoterwa rindi ridashingiye ku mutungo ahubwo ryo gukubita no gukomeretsa. Byari kugira abantu, byari kugira abadamu bacu, byari kugira abatware bacu. Twabonemo ahangaha umuntu wayoboraga igihugu, umugore we arashishika turabyibuka uwo wari udafite ati ntabwo ari masoza yarayakoze sibika bavuze sibika abazibanzi kuki baza kwigisha ibijyanye n'ihohoterwa byari bikwiye nuko natwe twabaye abandi bose. Twakomeje tureba uburyo ki umugore atasobanura ati Imana nsaba Imana kubona abantu bazaza ku wabo murabyibuka nabyo baratuza mu mwumbi abagore bagahura ese umugore wawe asengesha cyangwa kenshi gusenga imanza zadukiriza kuri maso kandi utekereze. Twabona uburyo ki itorero twarishe Imana n'ibitaro byo kwifuza twongere tumwire twibaze igihe tubimaze ni iki twariye, ni iki twakiriye twagize cyangwa twari kidendezi. Uyu munsi rero tugiye gukomeza kwiga, uyu munsi tugiye gukomeza kwiga ibijyanye n'ihohoterwa. Turi ku ipaji ya 7 kugira ngo urukundo rukomereza rumeze nk'ese umwana ukomereza imiryango yacu. Twakanyije indirimbo ya 39. Iyi ndirimbo irakomeza cyane cyane si ibyabo numva rwose ifite ahantu bari n'ijyanye ariko uyu munsi n'ubundi turahinda kuko itorero ryacu ririmo kwigishwa ibyo tukaba dukwiye kwigisha abandi. Nabona umuntu ananiwe, turananiwe hameze neza turananiwe kutwihana
Imana irabishoboye. Isomo ry'urufunguzo tubona mu mwami wa Petero igice cya gatatu umurongo kugeza uwa 14 uvuga ngo ibisigaye mwese muguze imitima mubabarane kandi mukundane nk'abavandimwe mugirirane imbabazi mwicisha bugufi mu mitima mukwitura umuntu inabi yabagiriye cyangwa igitutsi yabatutse ahubwo mwiture muzabimugisha kuko ari byo mwahamagariwe kugira ngo namwe muramugisha kuko byanditswe ngo ushaka gukunda ubugingo no kububona iminsi myiza no kububona iminsi myiza abujuje ibyo no kuvuga batavuga ikibi n'iminwa ye avuga ibyo bigana kandi azibukira ibibi akore ibyiza ashaka amahoro ayakurikire kugira ngo ayashyikire buri wese aharanire icyanisha amahoro mugenzi we none bagana mu muryango igomba mu buryo butandukanye tumaze kubona ishingiye ku mutungo kubwira amagambo mabi gukubita undi kumubwira nabi ibintu byinshi birimo abantu bakabije gukubita gukomeretsa umubiri n'umutima bijyanye n'abantu byo mu mutwe ihohoterwa rishingiye ku gitsina kwirengagiza kurusha icyo mugenzi wawe akeneye kandi utabuze ubushobozi n'ibindi kwirengagiza kuba mugenzi wawe icyo akeneye kandi agize ate nacyo ni ihohoterwa twebwe rero twahari abantu bafite ubumuga birakomeye bavandimwe ngarutse guhura n'ikibazo cy'umumama ashwanye n'umugabo we maze umugabo yajyaga abana abashinzwe umubiri yari arwaye ageze ku isaje n'amahembe nyuma y'uko ashaka n'akameza mu gihugu cya mbere cya gatatu n'amaze kwigira yaramwandikiye ati mama ndashaka gushaka niryo jambo yanditse ndashaka gushaka bana bacu bashaka ndashaka gushaka uzongera kumwita abandi ahishaje umwana n'umubyeyi ati niba ngombwa uzongera kumwita umwana arakomeye nabo bava n'ubwo hari kuba n'umwana w'umukobwa ariko kuyabwira naramushimije nabwira ababyeyi wiyazabyara kandi azakora bityo ntabwo bakora hari igihe undi we azanga ashaka ndashaka kumbwira impamvu kuri iyi umuntu azanga kandi kumubwira nyuma wese wumva ari ibintu bitangiye kumubwira mugenzi wawe ndashaka impamvu ati umugabo aravuga umugabo arambwira kandi bizana raporo mu buryo bw'abimenyetso bizana raporo ati kajya kwishaka ngiye kubona mbona hagati y'ukuri ujura kandi ubundi twicara ati nshaka umugabo zana raporo abantu bose bafunga ni ikibazo ugiye uza kumbwira gushaka kandi ntabwo mubwira kwishyure urabishyura iki ni kitajyana mu kintu umugore yabwiye komeye n'umunsi ye yagiye kuvuga urangwa yize umugabo wize akomeye urumva igitangaza umugabo yarize umugore wacu umuyobozi w'itorero umugore wacu ni umuririmbyi umugabo wanjye ni umukuru w'itorero umugore aryumaho gushaka ubundi kandi bizaboneka ariko mu by'ukuri umugore yarashize mu mutima bavandimwe bizera itorero batware bacu abagore bacu abana bacu hari ibyiringiro
dushobora kugira intangiriro, dushobora gutangira nabi tugasoza neza, haracyari ibyiringiro. Ejo twabonye ubushakashatsi bwagaragaje ko abagore n'abakobwa miliyoni 439 bahohoterwa buri mwaka ku isi. Mu Rwanda ubushakashatsi bwakozwe n'abapadiri n'abajesuite ku bufatanye n'umuryango Nyina w'Umuntu Organization bwamurikiwe muri 2024 bwerekanye ko ihohoterwa ribabaza umutima rigeze ku kigero cy'icyenda ku ijana. Birakomeye. Bwerekanye ko ihohoterwa ribabaza umutima ribabaza iki? Ryiganje ku kigero cya 50 ku ijana. Ribabaza umubiri bitari gukomereza 33 ku ijana. Naho rishingiye ku mutungo 56 ku ijana, mu gihe rishingiye ku gitsina ari 88 ku ijana. Mbese mbabwire buriya isi ikiremwa Imana yaravuze ngo tureme umuntu ase watwaje ubutware yatugabije batwaje n'umugabo siko byagenze. Ubutware yatugabije umugabo n'umugore. Nyuma y'icyaha atamumaze kugitura muri bya bintu by'Imana byiganje mu rukundo rwayo, ndavuga ati wa mugore wifuza kuzahera ubutware arakuzamuye atware nacu umure kwitware gato wa mugore akongera agakora kurekura biroroshye. Abagabo batukaga batari ubutware bwabo, abagabo batari ubutware bwabo, wa mugore yafasheho gatoya kakandi Imana yari yamugamije kuko yagamije twibukira amagambo ngo batware bacu muri abatware muri abami muri ibikomangoma. Ndetse muri iki gitabo twazongera abagabo bacu bagerageje n'abacuruzi bagerageje na Kristo muri iki gitabo cyo Imana yatanze ubwo butware mu bufate neza kugira ngo umuryango yageze imbere ya Kristo. Iri hohoterwa rero rishingiye ku mutungo umugabo ayibambiwe ubutware n'atugiyeho ndetse tukigaragara mwamureke amagambo yo gutura urutoki simuzunureke iriya nzu ni inzu ugomba kwakira ubukode ntabwo yemerewe kwitura iki. Birakomeye n'abagore batwereye twahagera kacu kabonetse sibyo se ka bizinesi kanjye nanjye kazashingera ubwabo sibyo se ndacyari ikimenyetso dushobora kugira intangiriro n'isi yacu yo gukishwa Imana ishaka yiyemeje. Ihohoterwa rero ni irya kera kuva kera isi ikiremwa. Nyuma y'uko icyaha kije mu isi ihohoterwa ryariho ingero nyinshi zaratanzwe ariko nyinshi yageze ku twigire ku biro bya mbere. Ihohoterwa mu gihe cya Nowa. Mu gihe cya Nowa hari ubuhake, abagabo benshi bari barahatse abagore babo maze biza kurangirana n'uko Imana izahora duhana n'abantu bagize gute na leta icyemezo cyo kurigura iki ariko yabaye umugabo wamaze gushira, yabaye sekuru mwiza, yabaye umupapa mwiza, yabaye umuryango we mwiza, bituma buri muryango kimwe bagira bate baravuga Imana cyaracuranye no mu isi ishaririye ushobora kuba umuryango wawe ukarokoka Imana cyaracuranye. Ihohoterwa mu gihe cya Yesu naho ryari rihari, ryari rikomeye mu mivukire y'ubucunguzi. Ihohoterwa ryariho mbere yo kuza k'umucunguzi ngo avukire mu isi, yaje mu isi yari ikeneye umucunguzi koko kuko ihohoterwa ryari ryose. Nyuma y'icyaha cyari kigeze
yibuka ko umugabo afite umukiza w'umuryango ubahisha icyo cyizere wakiriwe n'ako gaciro wahawe abaho babone iryo zina witwiriye ry'utubagirije ese uri umukiza iwawe cyangwa ikigeragezo hesha ishema icyo Imana yakugize cyo ubere umugisha umuryango wawe ubere itorero ryawe umusemburo w'ubwiza bw'igihugu cyawe abakurira bazakenere amakuru izina ry'Imana ryadushimira aracyari ibyiringiro ndagusabira mu mwanya ryose ihohoterwa mu gihe cyacu tugeze mu gihe cyacu Satani ati byiza yakushimira umuryango wose zose abasore abana ababyeyi bose yarabakurikiye bikomeye y'abana b'Imana batikanye n'ukuri biba bimwe kurushaho kubera ko ari icyaha cyahawe imbere guhemukirana gukomeretsanya no kutihanganirana nibyo bikurikiraho hari umuryango umwe wari ufite umubyeyi w'umugabo igitekerezo n'imfashanyigisho baduhaye nacyo cyigisho uyu mubyeyi w'umugabo ngo yari umukuru w'itorero kandi akaba n'umuyobozi w'umuryango w'itorero mu rwego rw'imbaga igitekerezo arebe aho tuvuye uyu mugabo yari umuyobozi w'itorero abakorera n'ikindi umuryango w'itorero igihe umuvugabutumwa yo kwamamaza yabaye muri imwe mu mazu y'uwo muryango wubatse dore ko bari bafite amazu menshi aho yitabwagaho umunsi ku wundi n'uwo muryango ubwabo yari yabacyafise n'akakira ababwiriza aba muri mu mazu yabo kuko umugabo yigishaga inyigisho buri gitondo abana be barimuzaga ndagira ngo mumenyereze muri ibi igitekerezo ko cyakabona bagasohoka bakigenda nyuma rero umubwiriza yaje kubona icyo kibazo ashaka kumenya amashusho yacyo ariko gufashwa n'Imana asaba umuryango ko bategura indirimbo bazaririmba basoza amakuru igihe batangiraga gusoza n'indirimbo byageragezaga kwiga umwana wa mbere n'impositasiyo bisoza abantu bose bagiye batarangije gusubiramo indirimbo umuvugabutumwa asigarana n'umugabo n'umugore gusa umunsi ukurikiyeho umva ko umugore ashobora kugira ati gusohoka ariko nyine ntabwo kwihangana kwihagarara baragira bati n'abatabimenya agira ati abagabo umunsi ukurikiyeho rero yabinyingiye kugaruka muri repetisiyo ariko abandi bavuga ko kuri mbaza papa wabo ari ikintu gikomeye umuvugabutumwa yakomeje kuyigira kuza gufatanya nawe kwiga indirimbo bazaririmba baza kwegera ubwo bazaga mu gusubiramo indirimbo umuvugabutumwa yahisemo gukinga urugi imfunguzo arazifata ababwira ko batari buzibone batavuze impamvu yifuza niba ari ikibazo cy'umubwiriza cyangwa uwo ari we wese gikemuke cyangwa urwego ako kanya umugore mama rero ntabwo bamugira nongeye kuvuga ikibiki rero neza ugiye kuvuga ikibiki kigiye kimeneke umugabo nawe akurikirana muntu w'Imana Satani kuko wabona uwihanze umugore wawe aho usenge cyane igitangaza umuhungu we ako kanya yahise ahagarara uburakari bwinshi yishima mu mutwe akubita ibipfunsi ku meza ati mwana niba Satani abaho akaba afite mu muryango papa umubwiriza yaramuhaye ishima mu mutwe ati niba Satani abaho akaba afite mu muryango ni papa umukobwa we nawe ako kanya yikurikira bamuzanira papa kubera ibyo akorera abantu yasize gushaka umugabo w'inzu za Kristo kuko umushatse akagera ko wabereye n'umugore murumva ibyo twaye mu miryango yacu murumva ibyo twaye mu bana bacu ejo twabona kuvuga ati mama icyapa abana bawe bakagira icyo cy'abana wabo batangiye mu bagabo bacu ese umugore wawe yasengesha umunsi birakaze umugabo ati
bizanyuma by'iteka ryose. Uyivuge karindwi na miliyoni kabiri umugore yarababaye abana nabo bararahira maze Bibiliya igeze ku mugabo y'imirenge maze ayikubita ku meza aravuga wakana ntumeze ubwenge muwantaze buriho abimubwira ati wakana ntumeze ubwenge umuntu awutaze yabutaze muzamumaniki wamumaniki uru rugero rwerekana ko uwo muntu uwo ari we wese ashobora guhohotera abo bana na muntu bavandimwe muce ukerere mugatorera igitabo turimo dusoma kiragura amafaranga 200 nawe ushobora kwiga iwawe utabonye amahirwe yo kuba hari n'umugoroba amafaranga 200 watuma umwana n'umupasiteri agakikora. Uru rugero rwerekana ko umuntu uwo ari we wese ashobora guhohotera aba bana bo mu ngingo nyinshi habereye ihohoterwa rishingiye ku mutungo indamutima hari n'abahitamo kutavugisha abo bashakanye kutavugana n'abana kudahabwa ibyo bakeneye n'amafaranga y'ishuri babuze intambara z'ishuri kutavuza umwana cyangwa umugore n'ibindi. Ubuhamya bw'umuryango w'umuyobozi w'itorero twumvise butwereka ko uwishe ihohoterwa mu izina ry'icyubahiro ritarengera umuntu ahubwo byica ibikorerwa bikangiza umuryango wose n'abagomba gukurikira. Iyo twicecekeye tuva mu mutego wa Satani tugakomeza imibereho irimo amarira kwiheba kwiranga ndetse bikaba byavamo n'urupfu. Ubuhamya burakoze muvuge kwicecekera ntacyo bimaze kwicecekera byo bivamo kwiyahura ibyo bivamo iki urupfu. Ibi byose rero bituma mvuga nti niba ari ikintu kibona umuntu ukagikora atagishaka ukagikora kuko nta kundi yagira bikamuvuna cyane bikomeye ariko nanone bikamubera byiza ni ukwihangana uyu mugore yagize umugisha abantu babwira ubwiriza butumwa nubwo uyu mugabo ufite wakaka muri ubwenge ariko yaragize gute umukozi wa bwacu umusazi yaragiye afata igishirira gifunga mu manza ati wakageze urugo ntabwo ukamije kugeza numvise ugira mugabo yari numvise yari numvise yabaga icyo bigiye hejuru byari byo byose kubaka ubutumwa uko yihararanga byagize gute byaroshe muvuge kugira ngo bakumve. Iri ni ihohoterwa mu gihe cyacu. Bibiliya rero itugira inama zitandukanye mu ngo zacu ku bagabo ndetse no ku bagore ndavuga ku bagore bagabo mukunda abanyarwanda mubashakishe. Uwiteka agerageza abakiranutsi ariko umunyabyaha ukunda urugomo umutima we urabanga. Abakunda urugomo aba mu rugo n'ahandi abo ntabwo bagize umutima w'Uwiteka. Umwanangamuntu utwikiriza urugomo umwambaro we namwe bagabo nuko mubana n'abagore banyu mwerekana ubwenge n'ibyo mubagirira kuko ngo bameze nk'inzabya zidahanije namwe gukomera kandi mubahane nk'abaragwa namwe abagaragara urugingo kugira ngo amasengesho yanyu kugira inkunga. None nta kintu udashaka kugira iki nta kiri imbata cyangwa umudendezo nta kiri umugabo cyangwa umugore kuko mwese mwe muri Yesu Kristo izina ry'Imana rirashoboye. Niyo mpamvu abagabo bakwiye gukunda abagore bakabwirwa bukatuka. Bagabo ukunda iki atarabyigisha cyane mu rugo iwawe iwanyu wabutinya kuvuga ibyo utekereza wamuhate wabusaba imbabazi n'igihe ese ugomba gusoma
Jena umugore wanjye kubera ko yaziye nabi, nakubise umugore wanjye kubera ko byagenze bityo, namubwiye nabi kubera ko yitwara gutya. Mureke dusabe Imana ibidufasha, dusabire kugira ngo Imana ibe kugira intangiriro nshya. Reka ngere ku magambo adufasha ya 15 yose, ariko badusabye ko tuza gusenga. Ndaza gusaba aze asengere abahohotera Israeli, abe hafi aze gusabira abahohotera Theodosi, nawe abe hafi asabira abahohoterwa bagenda gusoza imibereho myiza y'umuryango kugira ngo itorero riboneza igihugu, umuryango mwiza, itorero ryiza, igihugu cyiza. Wowe uhohoterwa igihugu cy'Imana isabira kawe. Imana ntiyakuremye gukomeza kubabara ikiganira abatabawe. Imana imibabaro yawe akarengane kawe, shyira amarira yawe imbere y'ikintu cyiza akumva agafitira ibiganza, igagutuza kwihangana kwakira imibabaro itazagutera uburwayi, ikazakubuza ubugingo bwite izamukunda kandi ashobora kubwira amateka. Ntugigere wumva ko mugenzi wawe akubereye Imana, ahubwo ujye umusabira kuko Imana ishobora kubahindura. Bivuga ko Pawulo na Stefano bazaba ishuri, kuko ntiyari azi ibyo akora, nta mugenzi wawe Satani amutera. Areba umurwayi wawe waje wari atazakira, wivanga ahubwo agasitani. Zirikana ko nyuma y'ubuzima ari ukundi bazahagana. Reka turebe abantu baze hano imbere basenge, basaba Israeli ko azabasengera abantu bahohotera, hanyuma na Theodosi aze hano asengera abahohoterwa kandi asoza. Muzane n'umugozi kugira ngo abantu dushire imbere y'Imana, ngo bishobokera apfukame kugira ngo aya masengesho atubagire agerwa Data wa twese. Ndabasaba kugira Imana ibafashe. Reka noneho tukaba
miryango yacu n'imiryango y'abana. Igihe cyose umuntu ari ahandi yumve ababaye kuko ari ahandi awe yumve kugira kujya mu gihugu cye kuko ari amahoro izajya baducana. Tugire neza buri munsi kandi abantu bose bumvise ijambo rikore mu mitima yabo maze rikore mu nzira zo gukiranuka mu izina rya Yesu. Thank you.